Yes, alright, nizere ko meze neza, nizere ko meze fresh sana, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza mwese mudukunda kandi mudukurikira muri mu bice bitandukanye by'igihugu, yaba mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengero bwaryo. Nibugene bari hano mu mujyi wa Kigali, abatwumvira mu bihugu bituranye n'u Rwanda, yaba Burundi, Uganda, Tanzania, Repubulika Demokarasi ya Kongo, Kenya n'ibindi bihugu bitandukanye bya Afurika. Namwe mwese mutwumvira hanze y'umugabane wa Afurika, nizere ko meze neza, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza, ari nako mugira intangiriro nziza za weekend, dore ko turi kuwa gatanu tariki ya 24 ukwezi kwa gatandatu umwaka 2022, aho tugiye kugaruka ku nkuru zivuga ku tuntu n'utundi, zivuga ku bintu bidasanzwe, dore ko bisanzwe bitamenyerewe ko babona ikigo cy'amashuri abahungu n'abakobwa usanga bambaye kimwe, gusa mu gihugu cya Uganda iyi myambarire irahari nk'uko mubibona hano. Aba ni abanyeshuri biga ku ishuri ryitwa Nyakasura School, akaba bafite imyambarire ikomeje gutungura benshi kubera imyambarire bo bavuga ko bashatse kudasa n'andi mashuri, bityo bahitamo kwambara ibyo barazwe n'abakoloni. Abanyeshuri biga muri Nyakasura School batangaza ko imyambarire nta kibatwaye kuko ari umuco basanze muri icyo kigo, bityo ko kwambara ibisa ni iby'abashiki babo ntacyo bo bibatwaye. Turi kwibaza, ese no mu Rwanda haramutse haje ishuri ryambika abana gutya, abanyeshuri mwabyakira mute? Ese bo uri umubyeyi ujyanye umwana wawe ku ishuri ugasanga uniforme cyangwa se bambara amajipo, cyangwa abanyeshuri bose muri icyo kigo bategetswe kwambara nk'abashiki babo, wabyakira ute? Wabifata ute? Tugende tuganira twungurana ibitekerezo, turebera hamwe uko ibintu biba bigiye bimeze, hari nako dukomeza kugenda turebera hamwe inkuru ziri kugenda zivugwa mu tuntu n'utundi, maze namwe mugakomeza kugenda mumererwa neza cyane, muryoherwa n'amakuru n'ibiganiro byinshi byiza biba bigiye bitandukanye. Noneho indi nkuru iri kuvugwa muri kano kanya ni inkuru y'abasore babiri bari mu marira nyuma yo kwisanga batereta umukobwa umwe. Ni abasore babiri bakomoka mu gihugu cya Nigeria, babuze uko bifata ndetse baranababara cyane nyuma yo gusanga barahisemo umukobwa umwe bombi bashaka kuzamugira umugore, nk'uko umwe muri aba basore witwa Ayobami yabitangaje ku rukuta rwe rwa Twitter, ngo yasuye inshuti ye magara maze amumenyesha ko umukunzi we azaza ahari kumusura ndetse ko yifuza kumumwereka. Inshuti yahise imwinginga ngo ntazabure, gusa icyabababaje bombi ni igihe yahageraga maze basanga umukobwa umukunzi we nawe ari umukunzi w'uwo musore. Bombi baguye mu kantu babura uko babyifatamo, ariko bashinze uwo mukobwa kubatendeka ababeshya ko abakunda kandi nyamara abakunda. Ibi byo murabivugaho iki? Murabibona gute? Tugende twungurana ibitekerezo, munyandikira muri comment mumbwira uko mubyumva, mumbwira uko mubibona. Ni Ishakiro TV, nyamuneka utarakora subscribe uyikore, ukande kuri amagambo y'umutwe munsi y'ino video kwande rw'iburyo harahita hazaho akamenyetso k'inzogera, nako gakandeho maze wibere mu rugo, mu kazi ndetse no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye, ukomeze kugenda uryoherwa n'amakuru n'ibiganiro byinshi byiza Ishakiro TV dukomeje kugenda tukugezaho. Biratangaje rero nanone, dore ko umugeni yananiwe kwihanganira ubunini bw'ubugabo bw'umugabo we agahita yaka gatanya igitaraganyo. Tiseho byagenze gute? Bimeze bite? Turacyari mu nkuru z'utuntu n'utundi hano ku Ishakiro TV, ngira ngo kugira ngo utacikwa nyamuneka ukore subscribe kandi ko amagambo y'umutwe ari munsi y'ino video kwande rw'iburyo haritaza akamenyetso k'inzogera nako ugakandeho. Ni umugore wo muri Afurika y'Epfo yasabye ko yahabwa gatanya nyuma y'iminsi 3 gusa nyuma yo kurushinga. Impamvu yatanze ni ubunini bw'ubugabo bw'umugabo we ngo atabasha kwihanganira, nk'uko amakuru abivuga. ngo uwo mugore utatangajwe amazina ye ngasanzwe afite abana 3, yari yongeye gushyingirwa bwa kabiri, ariko nyuma y'iminsi 3 nibwo yatangarije urukiko ko atabasha kwihanganira ubunini n'uburebure bw'igitsina cy'umugabo we, akaba ari nayo mpamvu yatanze asaba gatanya. Uyu mugore akaba yarabwiye urukiko ko atabasha gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo we, ngo agikubita amaso ubugabo ko byamuteye ubwoba.
n'ikirego uwo mugore cyangwa se no ni ikirego n'umugabo atigeze ahakana, ahubwo we yasabye urukiko ko niba koko uwo mugore ashaka agatanya ko rwamutegeka kumwishyura we yatanze ku myiteguro n'imigendekere y'ubukwe bwabo ubundi bagatandukana. uyu mugabo yavuze ko ubukwe bwabo bwari bwamutwaye agera ku madolari 4,500 y'amanyamerika. ese uyu mugore azayabona yatange cyangwa azemera urwaje agume mu rugo? Murabyumva gute? Murabibona gute? Dukomeze kugenda tuganira muri comment, mumbwira uko mubyumva, mumbwira uko mubibona, dukomeza no kugenda tubagezaho utuntu n'utundi turi kuvugwa, tugenda tunabafasha kumererwa neza, mugenda mwinjira muri weekend mwumva uburyo ibintu biba bigiye bimeze, ari nako dukomeza kugenda tubabwira ukuntu ibintu biba bigiye byifashe hirya no hino, ari nako namwe mugenda mubigiramo uruhare, ari nako namwe mukomeza kugenda mutubwira uko mubyumva, mutwereka uko mwumva izi nkuru ziba zigiye zitandukanye, ziba ziri kugenda zivugwa hirya no hino, dore ko ibintu biba bigiye biba bigiye bihaba nyine kandi biba bigiye bitandukanye. Mu gusoza rero reka tugaruke kuri no nkuru ivuga ibihugu byo muri Afurika umuntu wese w'igitsina gore ngo yakifuza kubamo, ubundi tuyite dusoza n'amakuru yacu muri kano kanya, hanyuma mbararikire kuza kubana natwe mu yandi makuru n'ibiganiro turi buze kugenda tubategurira, dore ko twebwe turi kumwe namwe dukomeza kugenda tubarebera ibivugwa hirya no hino, cyane cyane ariko muri kano kanya tukaba dukomeje kugenda twibanda ku tuntu n'utundi, nk'uko namwe muba mukomeje kugenda mutwereka ko muba mukeneye kumenya ibiba biri kugenda bivugwa hirya no hino, bibafasha kugenda mumererwa neza, bafasha kugenda muruhuka, nk'uko ibintu biba bigiye byifashe, nk'uko namwe muba mukomeje kugenda mutwereka ko mubikunze cyane kandi muri kumwe natwe. Urabyumva ute aho tugereye ahangaha? Ibyo tumaze kukuganirira, ibyo tumaze kukugezaho, wabyumvisha ute? Wabyakiriye ute? ese uri kumva nawe kuko bino byo muri Uganda aho benshi bakomeje gutangazwa n'ishuri abasore bambara amajipo, we byagutangaje cyangwa se wumvishe ari ibisanzwe? Dore ko bamwe bakunze kugaragaza ko hari ibivugwa ko bitangaje, abandi bagakomeza kugenda bagaragaza ko nta kidasanzwe kiba cyabaye, dore ko ibintu byose bidafatwa kimwe n'abantu icyarimwe. Nyine hari bamwe babona ko bitangaje, abandi bakabifata nk'ibisanzwe. Wowe wabyakiriye ute? Wabifashe ute? Tuye igitekerezo cyawe twandikira muri comment, utubwire uko ubyumva, utubwire uko ubibona, hanyuma dukomeze kugenda tubana neza cyane. Ari nako mbabwira ni mukomeze muryoherwe n'amakuru n'ibiganiro byinshi byiza Ishakiro TV dukomeje kugenda tubategurira umunsi ku wundi, isaha ku yindi.